muri karitsi abantu bavugaga ngo abana ngaba bana bazakura na bonjour ariko kubera imana mettre après cette musique on va mettre une musique de CE1 Maïla au Seyal. Merci pour le carnaval. La première fois que je pleurais tout le temps. Bisous, bisous, je vous aime. Okay. J'adore cette carnaval. Et la prochaine fois, ce sera plus mieux. Murakaze neza kuri ya dufashije TV show. Uyu munsi noneho nanone tubahaye tubatayemo. Batayemo ikindi kirori. Ya kitwa haryo kitwa gute kucu? Kitwa gute iki kirori twajemo? Ya carnaval. Carnaval. Okay, twaje muri carnaval. Nge mbivuga nawe mufata uko nguko. Twishimye cyane bya birori byiza. Byari bimeze neza. Twishimye cyane aba bana rero bifuje nabo kuza kudufasha gukora YouTube channel. Yego. YouTube channel yitwa yadufashije TV show. Mwiga hehe mwiga makangahe abitonda muri muri primaire moi primaire yakangahe mbere mu fiti hemano yo kuririmba. Okay, ngo ni muririmbire abandi bana babakurikiye bazababona kuri televiziyo. Abana, le mois de décembre, c'est le mois des fêtes, qu'on est tous ensemble pour une chansonnette. On pense fort à ceux qui n'ont pas de chance, alors faisons un vœu, finis le silence. On tentera, c'est sûr, aider tous ces gens de faire tomber les murs. Aider maintenant, on apprendra, c'est sûr. À moins faire semblant, à aimer, c'est bien sûr. Gardez nos yeux sur le chauffeur. C'est Noël, Noël, Noël. Tendons nos mains vers ce dans la rue. Il n'est pas si belle la bienveillance. Après l'amour qui est en scène, c'est Noël. C'est Noël. Après, c'est fini maintenant. Abana bana bana ikore abitonda waba wifuza kuzana abana bawe muri iki kigo kirigisha neza igifaransa murakizi cyane. Aha, mugira icyumvugira mu gifaransa. Je vous aime beaucoup le jour que vous êtes venu dans le carnaval et c'était trop bon et c'est bien de vous voir. Bonjour, je m'appelle Bassim et on est venu dans le carnaval, c'était bien. Merci. Bonjour, je m'appelle Sheila. Aujourd'hui, on est venu dans le carnaval, c'était trop bien. Bonjour, je m'appelle Maïla au Seyal. Merci pour le carnaval. La première fois que je suis venue ici, on m'a traité bien, même si je pleurais tout le temps. Bisous, je vous aime. Okay.
Je vais dire mon nom. Je vais dire mon nom. Je m'appelle Brianna, c'était bien le carnaval. Et c'est bien de vous voir, vous tous. Et c'était bien. Allez. Bonjour tout le monde. Je m'appelle Kuchoko. Et j'aime bien le carnaval parce que c'était trop bien. J'adore tous ces masques. J'adore ce carnaval. Et la prochaine fois, ce sera plus mieux. Moudjahane. Qui t'a donné ça? Moudjahane. Ego. Ah, rumva rero bya carnaval, bya ni birori byiza cyane. Wakwifuza kuzana abana bawe hano muri iki kigo cya Ecole Abitonda. Ba bigisha neza. Bavuga igifaransa neza, icyongereza, ikinyarwanda cyo ni gakeya nyine tukibavugisha bageze mu rugo. Urabona ko ari ibintu byiza cyane, nshimira Madamu Sandara wanyakiriye abana bakiga ku buntu. Imana impa umugisha, ndabyishimira cyane kuba abana nk'aba bigana na Kucuku, abana b'abakire, natwe twabaye abakire. Ni byiza cyane, ndishimye cyane, dusuhuza na Violeta. Imana iguhe umugisha Tom Tukadahi, hamwe n'abandi benshi bari hanze y'u Rwanda, i Burundi, muri Amerika, mu Faransa, mu Bubiligi. Turabakunda cyane mwese mudukurikira, mudukunda, mutwifuriza n'ibyiza cyane. Turabakunda rero cyane cyane. Aba ni abana bigana na Kucuku. Urabona rero ko bazi ubwenge, bavuga igifaransa neza. Wifuza kuzana abana bawe, karibu karibu karibu. Marembo arakinguye. Ekora bitonde, ikora hano ku gisozi munsi ya Yerika. Ku munara mu kigo cyitwa Nuza RDP munsi ya Yerika neza. Ubwo ni karibu, mujye hano abana, ni karibu rwose, muzana abana. Amarembo arakinguye, ibiciro babikubise hasi. Sawa rero, turabakunda cyane, mukomeze gukurikirana na Yadufashije TV show. Tukomeze tubahe ibirori, mubikurikirane neza birangire. Bonjour. Merlin, c'est Zibela. Bonjour, je m'appelle Mukama Izu Etan Ndi. Bonjour, maman Koutou. Bonjour, je m'appelle Gandhi Raziela. Bonjour, je m'appelle Léla Ochogayel. Je m'appelle Ira Imundo Nyeretila. Je m'appelle Gaya Heaven Murato. Je m'appelle Kenzo Mucho Ishera. Je m'appelle Brenna Lesbeti. Mubwire ababyeyi banyu rero bakore subscribe. Wowe nakubwiye nawe. Je m'appelle Eliana Kezamukinzi. Okay, Eliana nkunda kumva kucuka bivuga. Abasuhuza mwese. Mujye mukurikirana bakoresha ururimi cyane rw'Igifaransa, ariko n'umuco wacu wo mu Rwanda. Nabonye babyina, simwabonye ko kucuri nawe abyina Ikinyarwanda, abyina ateza amaboko. Yabigisha ibintu byose rero. Ni karibu rwose, nabaharangiye ni hano munsi ya Yerika ku munara mu kigo cya EDP. Ubutaha rero, ubutaha njye niko mbyumva kandi nizeye ko Imana izadushyigikira, izadufasha. Madamu Sandara ndamurarika, ubutaha nzamubereka amaso ku maso. Sibyo ko no muri ibi birori yari arimo, ariko ntabwo mwapfa kumubona kuko ntabwo yavuze, yabibwiye. Mwagira ngo ni n'abarimu. Gusa yaje yambaye ikintu kimeze nk'iki. Kira ni iki? Nk'igisimba nyine. Nk'igisimba kimeze gute? Ni inka? N'inzovu, n'inzovu. Mumfashe kureba, gifite amahembe n'umurizo. Okay. Niko yaje yambaye, ariko ubutaha ndumva nanjye mu mutima wanjye, umutima uri kumatira ngo nzamubereke, mbereke uwo muntu mwiza wangiriye ubuntu, mbibutsa ko atari nanjye afasha gusa. Oya, hari n'abandi afasha b'abirabura. Hari abavuga ngo impamvu yagufashije ngo ni uko ufite abana b'abazungu. No, si uko mfite abana b'abazungu, ahubwo uwo mutima arawufite, afasha n'abandi. Hari n'abandi b'abirabura afasha muri iki kigo. Ni ukuri Imana imuha umugisha mwinshi cyane, kandi murabona ko dusigaye dusobanutse.
dusigaye tudukeye ariko ubushize ibintu mwankure nako ari byiza mwaravuze ngo ndatwite ubu nsigaye nanga kurya ibiryo byinshi kugira ngo inditaza gutya kugira mutavuga ko ntwite ariko nukuri nako ntwite ibyo bintu narabibabwiye ko natwite pe mwane ubwoba ariko gusa nyine ngo nandire uvugire ubusa ngomba kwirinda ibyo bintu nibizabeho atari ngombwa narabonye ubuzima narabonye bwarantiye sinarenzaho ngo nongere ngire gutya ngo nongere nzare noya ntabwo ari byiza ubuzima bwarantiye cyane kurenza uko mubyumva mwebwe cyangwa nuko mwabibonye nuko nabibabwiye nago rero abantu bagufasha nayo ngo wirare wongeremo abandi bana ni bibi cyane ibyo ngibyo byo narabyirinze ndanabyirinda cyane cyane rero imana igomeze iha umugisha buri muntu wese wagize icyo akora kugira ngo tumere neza dore kuwa tumere neza tuhagarara imbere yanyu muvuga ati narabyibushye murasa neza imana yabagiriye ubuntu nago ari twe si ukubera twebwe si uko nsenga cyane cyangwa si uko nyijijwe cyane ahubwo ni ukubera imana ubuntu imana yangiriye yabonye ko nataguma nigunze ku myaka 12 nibana mu nzu kugeza iyi saha nkaba mfite n'abana babiri batagira base barahari yego sinzi naho bari ariko ntago badufasha situzi naho baherereye ariko imana yari izi impamvu cyagiye narabirebaga nkabona na ejo hazaza mfite na future bavuga future harya mu cyongereza na future mfite na hejo hazaza nabonaga imbere yanjye urumva nk'urwo gukura ndi mfubyi no mujye kwicara ndi kuganira sibyo mukanya yego urumva rero muragaruka mukanya nta kibazo sibyo okay ubwo rero na hejo hazaza nabonaga imbere yanjye ariko kubera imana yabakoreyemo imana reka nkubwire bitewe n'ubuzima urimo ntabwo imana ikandwa n'ibyo byaha wakoze ngo imana yanga icyaha ntiyanga umunyabyaha imana tugire neza cyane murabizi kundusha murasenga musoma bibiliya njye nisoma gake mu bushobozi bwanjye kuko ntabwo nize nagarukiye mu wa gatatu primaire ariko yego nibyo nzi nabitoraguhe wenda mu muhanda ariko hari aho bingirira akamaro cyane cyane nk'ikinyabupfura buriya warize nta kinyabupfura nabwo nakigenda ikinyabupfura nicyo kintu cya mbere nabonye no kwitwara neza nicyo kintu no kubaha imana n'abantu ndashima imana rero ko yamfashoboje muri ubwo buzima bwose ikangirira neza gusa hari aho byageraga kwihangana bikambabaza cyane nkabona n'ejo hazaza mfite n'abana banjye ariko ubu ndishimye cyane ndanezerewe kuba abana banjye biga kuba abana banjye bazi ubwenge kuba abana banjye batambuka nk'ubu ibirori nk'ibi bikaba nkabona amafaranga yo kubagurira imyenda bagasa nk'abandi bana ni iby'agaciro imana ikora mu bantu ati fasha bari abantu ubuzima bugende neza nabo babeho neza sibyo ni imana narabwiye ko natize n'akazi ka sibyo ko mu kabari kandi naragakoze sinzongera kugakora mu izina rya yesu sibyo ntibizongera ariko imana yamaye ino cano iyi cano nayishinze kubera mwebwe oya mwihorere ku wanyu igendere wowe sibyo iyi cano nayishingiye mwebwe kugira ngo mukomeze mudukurikirane mukurikirane ubuzima bwacu mukomeze mutube hafi mudusengere mudufashe mu bitekerezo muri byose mbese mutungurane ibitekerezo ni ukuri muraba agaciro ndabakunda cyane kandi sinjya mwema kubatekereza no kubasabira umugisha ku mana muraba agaciro cyane ni ukuri hari igihe nicara mu nzu nakwibuka ubuzima nabagaho mo n'abana banjye nakwibuka ukuntu muri karitsiye abantu bavugaga ngo aba bana bazakura na bonjuru ariko kubera imana ntibirenze bonjuru barabivuga ntibirenze bonjuru biravugwa baravugwa barara ubu kuri ubu bazajya bansemurira sorry ndarwaye gripe maze iminsi ndwaye gripe kubera imana
bagiye kuzajya bansobanurira mbabaza tese uyu muntu yanditse gute yambwiye gute bansobanurira ibyo rero ndabishimira Imana cyane hamwe n'abantu badahwema kutwereka urukundo no kudukunda cyane kubitwereka bakatubwira ati tubari inyuma turi imbere abaturi inyuma nyine bakatubwira ati tubari inyuma habe mu bitekerezo habe mu bikorwa habe mu gusenga buranizera amasengesho cyane kurenza ibyo wamabindi ya nokuri mujye mudusengera natwe tubasengere kandi mboneraho no kubwira abantu babayeho mu buzima bubi nokuri mwihangane cyane yangiriye neza naho yagiye namwe izabagirira neza nokuri muraba agaciro keza muraba agaciro imbere y'Imana harije mwavuga hari uwamamagaye akambwira ati mama kucuri bimeze nabi cyane no kucu no kuware kuwa no nukuri muraba agaciro Imana hari impamvu kuwa no murabizi kuware agira amahane harakubagana niko ameze ningase hoya simbizi nimba se yarakubaganaga nabuze uwo bakubagana kimwe kandi nanjye murabizi nditonda no ubwo we niya uko ntabwo yankubaganiye yego rata twikomereze kamera abana bari kunshotora kuba mutari kumwe gusa nkeka ko yakukubaganiye oya hari impamvu ni iminsi mibi urarabo nawe wasanga hari impamvu nyine yabimuteye gusa bana yanjye nukuri mujye mumbabarira hari igihe mugira munsi yo nyinshi gusa Imana ni nziza ihangane Imana ni nziza urukundo mwanyeretse Imana izabibereke izabaha ijuru kuko umugisha w'Imana yarawubahaye yabagiriye neza izabaha ijuru iduhane umugisha nukuri mwakoze ibintu by'agaciro ahantu nari ndiyo mibutse iyo nibutse n'iki gihe iyo ndebye abana banjye ahantu biga nukuri bintera ishema nkaseka nkishima hari abantu bajya bambwira ati jya wigurira akantu ya iyo nkabonye ndakigurira nkakanywa pe ngashima Imana igiye ibaha umugisha rero muraba ingenzi kuri twebwe abakurikirana yadufashije TV show reka mbashimire nakoze ibintu byiza muri gukora subscribe bikanshimisha cyane subscribe ziri kwiyongera views ziri kwiyongera mukomerezaho mujye mukora share commentary aho twakosheje mujye mutubwira muri commentary narabibonye ko mudukurikira muri benshi kandi munadukunda oui bye au revoir abana bahano baramenye mama kuwa mama kucuku rero muraba agaciro kuri twebwe mujye mugomeza mudushyigikire mukore subscribe yego wenda umuntu nawe wakundwa na bose nta n'uwangwa na bose ndimo ndashimira abankunda cyane n'abanyaga kandi nabo ndabashimira si ukuvuga ko badahari barahari ariko nizeye ko ari bake abankunda abadukunda bo ni benshi ndabizi ko muri benshi pe kandi nanjye ndabakunda ndabayambiriye muraba ingenzi muraba inyereka ndabibona kandi nimwe mutuma mbyibuha nimwe mutuma nsa neza nimwe mutuma nuzura ibyishimo bigatuma mbashimira nanaririmba mwabibonye ko nzi kuririmba kandi nzanakomeza kuririmba nzakomeza mbaha amavideo meza menshi mfite indirimbo nyinshi zikiri no muri studio n'izasohotse zitagira video ngiye kuzazikorera video kubera Imana ngiye kuzabaha noneho show ya danshi tujya twishimana ntabwo nzahora mu kababaro cyane no nakavuyemo nsigaye nisekera nsigaye nishima nsigaye ndi n'umukire ba by the way murakoze cyane rero uyu munsi twari twaje mu birori by'abana bacu ngo ni karinavali nimba mbivuga nabi mwihangane mwabonye ko byari byiza nabannye nabyinnye hari umuziki byari biryoshye murakoze rero cyane mudukurikirane iki kirori kirahanyura mu kanya sibyo ego murakoze rero Imana ibaho umugisha turabakunda cyane muraba ingenzi kuri twe ya mwakoze kurikirana yadufashe TV show ciao ciao bye. Mettre après cette musique, on va mettre une musique de CE1. CE1? Oui. CE1? Oui. Miss Hulda, did you prepare something for CE1 also? Après CM1, ça sera CM2. Aujourd'hui, les enfants, vous êtes libres de danser, jouer, sauter comme vous voulez. Et vous avez tout cet espace. Ok? Un.
fâcheuse annonciata, aka Sister Abla. Yo man. Wakwifata akabivuga nabgariwe. Wakwifata akabivuga nabgariwe. Kugira neza nabyo nukuri nakubisa. Nimusubira mu murima mujye mureka mama wanyu ahinge kugira ngo mubone ibyo murya. Urumva? Ubwo sheko ntabwo nzi guteka. Uzabisabwe imbere n'imigisha itagaba.